Bimeze bite? Biragenda gute? Iya basi uyizanye ni ingenzi, ni inzobere, ni naho byinshi inyuma. Iya basi bimeze bite? Biragenda gute? Iya basi, hey, tayari se bite? Iya basi The Future Entertainment ni nayo yizanye, ndetse ikurikijwe nande? Hari n'undi uyizanye. Burya ni The Future Entertainment, ariko tayari uhita umenya ko n'indi uyizanye, n'indi ugarutse nimije gutyo. Tayari ni ingenzi, ni inzobere. Izo ni nazo nimero ushobora kuba wakuraho filimi. Nagira ngo nkwibutse sasa, niba uri kureba filimi yacu The Pain of Love, ni episode ya 22. Ariko ndagira ngo nkwe gasopo: wowe uramutse ugifite imiri mu mufuka, udashaka kugira ngo wishyure, ukigondeye amafaranga, menya ko niba utarafata iyi nimero yacu ufite ikibazo. Tugiye kukuborokera kandi ntabwo uzongera kureba filimi. Iyi filimi uri kureba gutya nta kubusa kabaho, tuba twashoye amafaranga menshi. Yeah, mbibutsa, hari ibisambo byinshi byateye hano YouTube, ariko nabyo twabihagurukiye, yitegure vuba cyane, murabona twabifashe. Ariko nanone ndagira ngo ushishoze, witonde. Nimero twaguhaye niba ari 0787921391, ikaba ibaruye William cyangwa se Sankara. Iya, iyo udasanze ayo mazina, umenye ko icyo ari igisambo, ntugire n'akantu na gake ugiha. Tayari ndagira nkwibutse, utarishyura, ugifite ibintu by'imiri, menya ko nta filime uzigera ubona. Turajyana. Iya, ibi ni ibintu tuba twashoyemo amafaranga menshi. Sasa mu gihe utarishyura DJ Kazungu cyangwa se DJ Beri, menya ko ibintu byakuraburane. Bimeze bite? Genda gute? Iya basi ni ingenzi, ni inzobere, ni naho byinshi inyuma. Iya basi, kurikira nimero ziri kuri WhatsApp hano, ukurikire filime yacu, wishyuye amafaranga yawe witonze, twikomereza na Pain of Love, William the Future, hey, hamwe na Sankara the Future. Mese biti iya biragenda gutereka, twikomereza na filime yacu. Uyizanye ni ingenzi, ni inzobere, ni nanjye ubu inyuma. Nimero ni ya yindi iri aho kuri filime, ni 0787921391, cyangwa se ukohereza kuri 0788484566. Izo zose zibaruhe William Turori. Iyo basi izo zose nizwoherezaho ipinda, bakagukubita filime byoroshye cyane, cyangwa se ukanyarukira kuri Instagram yanjye, nkwereka uburyo ki tubona filime byoroshye cyane. Instagram ni William the Future, nyandikiraho ngaho n'undi bigukorera ku giti cyanjye. Iya, ukora subscribe, wibuke subscribe ni inyungu z'ureba, kugira ngo umenye niba hari ikintu twakize kuri YouTube channel yacu. Ndagira ngo kandi niba ufite ikindi kibazo ujye wandika muri comment. Ariko niba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose, ushaka kugira ngo uteshe abantu umutwe, jya ubyihorera, ugume iwanyu wicare ujye kureba iz'ubuntu, sibyo? Twe nta by'ubuntu tugira. Mbese bite? Yenda gute? Umuntu utarishyuwe buriya rero, umuntu ufite imiri mu mufuka. Ubundi Bibiliya niyo ijya ivuga ngo abafite nibo bazongererwa, abadafite ubwo sinzi ibyabo. Ariko nuko Bibiliya ivuga, kandi si inyomoza, ngendana nayo, ndanayifite no mu mutwe, n'iruhande nsobanura ihari. Iya basi, reka twikomereze. Biraza kugira ngo uti ese biti karacyari The Pain of Love. Ibisambo bizakwereka kuri buze kuyibonera ubuntu, ibyo ni ibisambo bishoboye guhubuka bikakurya amafaranga yawe kandi uri aho ngaho gusa. Nyamara hano dufite filime isobanuye, isobanutse, isobanuwe n'inzobere William the Future. Ese biti genda gute? Iya, nta kujurira, ntabwo filime ziba zadutwaye amafaranga menshi kugira ngo isobanurwe n'ayandi mafaranga menshi. Dufite abakozi twishyura. Uramutse ukiri kujurira, ujurira kwishyura, ufite ikibazo, ntutekereza fresh cyane, mu gihe abandi bamaze no kuyisoza. Ubu tuvugana, hey, ubu turi kuvugana, ndarara njye nyisoje, abandi baraba bayirangije tayari. Kureka tuguru kandi Genelde. Kunda kuzamu akaba yaraje gutabara Evan. Turareba, yeah, kunda kuzamu kabana, yeah, Fuati kugira gutya, yeah, kumbe kugira gutya hari imbobo iri hariya sinziriye. Fande hari uri hano, turareba. Bekleyin lütfen. Tegereza hano. Fuati yasigaye hano, dore ngo aracicisha Evan, yeah. Gel gel. Ngwino hano tayari. Bazanye gutya ikigabo, wibuke cyabonye Evan. Sohoka, ngwino hano turore. Yeah. Tayari. Ben bir şey yapmadım. Ndarahira, nta kintu nakoze, ndarengana, ndi innocent. Gördün mü? Hari umugore wabonye hano? Hey, kugira gutya hari igihe cyavuga ko cyamubonye. Yok. Bimeze bite? Görmedim. Oya, ntawe nabonye. Allah belamı versin. Yüzümün maksi. Rwose ntawe nabonye, rwose ndababwiza ukuri. Subira aho wari uri sha, subira iyo wari uri, kisubira kuganjika rore. Kendisi devam edin. Mugabo wakigendera, nta kibazo. Barakwereka Fuwate, dore ngo arahita aca isheni gutya turore. Memur Bey. Ya. Ijoro ryiza. Iya, Fuwate dore ngo arerekera acaho turore. Taraflara doğru. Iya, urebere hano turore sebiti. Biz de şuraya bakalım ya. Iya basi, tayari. İyi misin Elvan? Meze neza Evan, tayari, meze neza. Uzaklaşmadın. Umva, kanya tuba tugeze kure cyane ku buryo batakumenya turare. Ndetse ni Fuwati yaramufashije kura muri gereza. Elvan, uzaklaştık. Evan, noneho waza, twageze ahantu kure ku buryo batakubona. Yok. Tayari, ngwino, ntugire ikibazo. Atlattık mı yani? Bivuze cyane, bivuze ngo bari bumfate, badufata twese. Umugore hano. Iya, tayari, barakwereka, tugaruka kuri Rafati hano. Iya, Fati ari ibyo ari gucyaza tumujinya turore. Iya, kugira gutya yibuka indabo atifu yohereje hano, yibuka hano hari kanotsi kari kariho turore. Domina yari ahari, umusore yibuke yabibonye byose, yahise ajya gutyaza atifu ndamurangiza tu. Iya, kugira gutya abona hari ibyo atifu yohereje umukobwa. Geçmiş olsun. Artık her şey senin gibi çok Chérie wanjye, ndagira ngo ibintu byose bisigara hahise güzel olsun. Maze rero ubuzima bwacu bumere neza, ibintu byacu biraza kumera neza, ntugire ikibazo. Ni atifu. Iya, yabisomye muvandimwe ariko. Görelim bakalım sana. Sara, tuzareba. Kim? Tuzareba turore. Iya, Fati yavuye yari afite umujinya mwinshi. Barakwereka bidatinze Jingisi yavuyeyo na ya kankari ye. Iyi kankari bike Jingisi yaguze mu mafaranga y'ibyo nyina wa Rafati Suzanne. Iya. Genç Osman. Ne yapıyorsun lan burada gece? Sirikare, uri aho ngaho uri gukora iki mwana? Duruyorum. Naba ndi gukora iki se? Lan. Kuruhuka. Abin seni bebeğe çıkarsın hadi. Ba mwana, reka nkujyane muri karitsiye. Bulaşma bana. Ntabwo ndi muri mood, ndeka. Ne oldu lan? Gene vukuat mı var? Bigende bite? Hari ikindi kibazo ufite? Olması lazım. Umva, ntabwo byagenda gutya. Çoktan yakalamış. Umva, ntabwo wari ubizi. Evan yakagombye kuba yafashwe umwanya uciyeho. Elvan yengeyi bulamadılar. Umva, ntabwo Evan bamufashe, yabuze. Yok. Ntabwo baramubona ikindi. Bak sen çakala topuklamış ha. Reba uriya we, Imana nyagasani, umugore hano. Numara var bizim baldızda. Şeytan. Umva, ntugire ikibazo, umugore bazamufata. Tamam abi, neyse, hadi ben gidiyorum. Mwana, reka genda dusubire Fati. Ha, anladım ben seni. Mwana, ufite ikibazo cy'umutima se? Değil mi? Ni ibibazo byinshi by'umutima ufite. Alakası var. Mwana, ntiwigore. E, o Ntaho bihuriye. buna yok. Sana ne oluyor Rıfat? Mwana, hari ikibazo ufite? Atla abin seni. Reka nkujyane mu rugo, hari ikibazo Rafati, njyane mu rugo. Hadi be oğlum ya. Tugende mwana w'ibyangano. Jingisi iki cyamamare murakizi. Basi kwereke kugira gutya Rafati yemerera Jingisi yinjira mu modoka atyo turare. Şöyle kurul aslan gibi. Mwandura umugabo wa nyawe kabisa, niwe mugabo ubundi, abandi barabesha. Jingisi kugira gutya afite ka bucyura buhoro. Rıfırt. Afite bucyura nabi, ariko abasinzi baricuka ngo gacyura buhoro kandi kagucyura nabi. Kariya bakita gacyura mu miringoti, gacyura mu muhanda, gacyura mu bisimu, kandi asoma kuri gacyura mu bisimu. Hey, ko kagucyura mu bisimu, mu miringoti ndetse no mu miferege. Vallahi yok Atıf. Kayıp. Tifu. Meral, ya tamam, bir şey yapalım. Yeah, kurikira gutya turare. Yok kadın ortada. Vallahi yok Atıf. Kayıp. Mama yagiye, ntabwo araboneka. Meral, ya tamam bir şey. Sar umeze ute? O zaman duracak Reka tugire ikintu dukora. mıyız böyle ha? Basi reka dushake icyo dukora, simbizi. Ya polis yakaladıysa? Ibaze polisi imufashe. Geldiyse elimiz kolumuz bağlı. Ibaze hari ikintu kibi kimubayeho. Duralım mı böyle? Ntabwo natwe twaguma duhagaze gutya mwana. Salimu, byagenda gute? Bak Salimu. senin geliyorum. Nanjye kureba Salimu. Kafam kazan gibi. Ndumva nanjye byamvangiye, turavugana. Konuşmayalım şimdi. Ntabwo twavugana aka kanya, turavugana nyuma. Bunu seni düşündüğüm için söylüyorum. Ibi mbikubwiye kubera ko ngutekerezaho Sara. Tamam. Sonra konuş. Nta kibazo, turavugana nyuma. Gelen bir şey varsa yapalım diye söylüyorum. Ariko nari mvuze niba twakora ikintu dukeneye. Neyse. Umva, tayari ngeze mu rugo. Kapatmam. Ngiye kuri telefone. Canım, tamam. Zamukunzi. İyi, kapatıyorum o zaman, konuşuruz. İyi. Nanjye kukupa kandi ijoro ryiza Sara. Urakumva? Seviyorum, bunu hiçbir zaman unutma. Seni çok seviyorum ama byibuke ko ngukunda kandi ntukajye byibagirwa sana, nta kibazo. Barakwereka tifu kiri hano, barakwereka dore sasu washa. Korktum seni. Ni Melisa, ndagukanze? Yok yani bekle Oya. bu saatte. Nari ntegereje iki ariko. Yapmıştım. Çalışan başka arkadaş bulamayınca da Umva nyine nakuzaga akanwa, ndavuga ngo reka mfate umwanzuro nyine nze njye nawe. Sana geleyim dedim. Urumva, ndavuga ngo reka nze. İyi yapmışsın ama Koze neza ariko gerçekten çıkma. ugomba kugenda, sibyo? Anladım. Ndabyumva. Aslında şeyi soracaktım Ndagira ngo ngire ikintu nkubaza. sana. Şu toplantıyı Şile'de olan. Nyine nari ngiye kukubaza kuri ya nama ijyanye n'ubukerarugendo. Sen o toplantıya katılacak mısın? Uzaza muri iriya nama? Öyleyse eğer benim Kandi niba ari ngombwa yazışmalar ona göre. dukeneye kugira ngo tugire ibintu dutegura njye nawe. Konuşuruz, bakarız. Nta kibazo, tuzavugana. Sen Ariko ndumeze neza. yani biraz dalgın gibisin. Ko mbona usa nk'uwari ubabaye. Bir sıkıntı yok. Yameze neza, nta kibazo. Yani kız arkadaşınla falan Nta kibazo na chérie wawe se? Yeah. Yok. Ntacyo. Da nereden çıktı? Ibyo bivanye? Bilmem. Ntabwo mbizi. Yani bu aralar biraz antenli Wenda bitebye n'uburyo nkunda kureba abantu nkaba nabasoma mu masura, Algıdasın. ibimenyetso bafite nabasha kumenya niba bafite ikibazo. Yani Urugero se, ben de erkek arkadaşımdan yeni wenda nanjye mperutse gutandukana n'umukunzi wanjye. ayrıldım. Gerçi ben bitirdim. Ariko icyo navuga ni uko Yani bu aralar kafam bitewe n'uburyo twasuzanije, olabildiğince rahat. njye ndumva mu mutwe wanjye ntuje. Ama senin biraz kafan Nese ubwo ufite ibibazo? Yeah. Sera ile gayet iyiyiz. Bagenda Sara tumeze neza. Aramızdaki en son düşüneceğimiz şey. Umva, ndetse umwanzuro wo kuba twatandukana niwo mwanzuro wabaho mu buzima bwacu wa nyuma mu buzima. Ama merak ettiğin için sağ ol. Kandi ndagushimiye kuba uri kumpangayikira, nta kibazo. İyi o zaman. Nta kibazo. Yani birbirinizin kıymetini Ngo niba uri gushima umubano mufitanye, nta kibazo. Ni Melissa. Biliyoruz. Biliyoruz. Ndashimye, ndashimye. Biliyoruz. Ndacyabishima cyane kandi ijoro ryiza turare. Nibutse ufite imiri umenye ko Şu çelik ndakuborokera ibikurikiraho. parayla danaya girerdim şerefsizim. Mwana, urabizi ngewe ibintu ni uburyohe mwana. Helal olsun. Taha bumvisha ibiziki Alle- basoma kuri kabucyura mu miferege. Dore barasoma kabucyura mu miferege, barimo baratsirika amibe. Buna hastayız hacı, yapacak bir Mwari şey yok. Jingis afite amagambo menshi mwari. Bak bak. Umva uwo muziki mwana, urawumva uti? Tarkan'ın konserinde Imodoka yanjye ifite sisiteme nziza mwana, iracuranga rafati, urabyumva? Abi Jingis sen az susacaksın mı? waceceka baswa nyihangane. var ya. Düpedüz. Mwana, ntabwo wishimira indirimbo z'abagore se mwana? Ntabwo wishimira abagore, nibyo? Eh? Kimdir neyin nesidir tanır. Ni ikihe kibazo mwana? Yok abi yok, tanımaz. Ntacyo mwana, ntabwo muzi, yihorere tayari. Utagutya Jingis ari kurya umuziki yimereye neza tayari, ari kumwe na Rafati. Hano barakwereka bagitaha gutya, Rafati agitaha gutya, dore ngo aritegereza Sara. Aba yitegereje bose ukababonamo Sara. Inzoga si ikintu, inzoga urazinywa zikagenda zikakuvenyutsa kabisa, ukagenda ugahinduka. Akiwe na Jingis. Jingis ni umunywa w'itabi, ni umunywa ibintu byose, arakubagana, ni igisahureranda, ni igisambo cy'ingutu Jingis tayari. Kubera kwereka gutya Rafati uko atwawe gutya, yatangiye kubona ari Sara utwaye, kumbe ni Jingis umutwaye. Wabona agiye gusoma umukobwa Rafati, hey! Agatangira kubona Sara ari hafi ye. Rafati arishima cyane, kumbe gusinda igisore gutya, iyo gisinda kibona mushiki wacu hafi, hey! Cyagiye gufata umukobwa gutya. Fati jya fata we, uri mu bikisha Rafati, urakora ibiki? Ntajya gufata Jingisi ntakibonyemo Sara. Jingisi yamuye umwana siyasaze bira ni iki kiri igicupa cyawe? Oya, nta kibazo. Jingisi wapi, ibintu byo gukozanya ku munwa bitera n'ibirwara kuri urugendo, ugasoma ibiyoga gutya, undi yashyize ku minwa yagiye atera ububizu, icupa yakubise akabizu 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 neza neza, ukabona wariye ububizu bwe bwinshi. Hano mwe ibiyoga musomana, njyewe ibintu biriya bintu usiko usomana n'umuntu urwaye ifumbi akaba yanakwanduza ibirwara tayari. Barakwereka tuve tukuri kandi Sara nibwo yasaga. Sara yaje hano, ariko Sara mu kuza gutya afite ibitekerezo biri kuri umusore nawe yaza hano akibuka ukuntu mama w'umukobwa ndetse ari hafi kugira ngo afungwe afatwe. Uyu akitegereza ipiki ari kumwe na chérie, ari kumwe na Sara. Turore yenda gute sebete ni ingenzi. Buri uko umukobwa agenda gutya ibitekerezo biracyari kure, biracyari kure tayari. Turore sebete. Kwereka kugira gutya Jingisi. Aracari na Rafati bari kugenda bahana utubizo ku icupa, ntabwo babizi. Kabizo ku kandi kamwe kava kandi kajyaho. Tayari kwereka gutya Kingisi nibwo aciye Rafati. Babaya selam. Hadi. Tayari. Anneye de selam. Hadi abi görüşürüz. Ba genda utuherere ababyesha. Kumbe ikigera hano ni Sara Ragitabo na Rafati. Tayari turore iya. Abi iyi misin? Vandimwe, umeze neza? İyi misin? Umeze neza? Tayari turinga Rafati, Rafati. İyiyim. Iya, meze neza, ndeka. Gerek yok, iyiyim ben. Ndeka. Bozuk musun hala? Ese wandakariye nanone? Haşa. Haşa Sera. Hari ikintu gihari, Sara. Ben kim ki sana bozulayım? Ubundi ndi muntu ki ku buryo naza ufuhira? Ndi muntu ki imbere yawe? Öyle. Ayo magambo uri kuyavana he? Canımsın. Uri roho yanjye. Kumbe kukibwira ngo ni roho, igisore kigasa nkaho kigize umukuntu kikishimamo roho yawe, yego. Canımsın tabii ya. Ni roho yanjye. Sen benim abi. Ariko uri n'umuvandimwe wanjye, kigahinduka igisore banza cyarakunze umukobwa. Turare kibwiye ko ari umuvandimwe, dore kirahinduka. Ben ne yapayım? Ne yapar? Ese nubikora gutya nzakora iki? Uzakora ibyo ushaka, wa mukobwa we. Ne biliyorsan onu yap. Uzakora ibyo ushaka, simbizi. Uzi ibyo uri gukora? Ama Uzi ibyo uri gukora? Gusa uzamenye ikintu kimwe. çok güzel olmayacak. Nta kintu na kimwe kizamera neza, Sara, nta kintu na kimwe kizamera neza nk'uko bikeka. Amca. Honkire. Oğlum ne bu halin? Mwana wanjye, uri kusa gute? Amca. Honkire. Kapıda karşılaştık. Duhuriye hano ku muryango. Kapı ortasında dikiliyorsunuz. Kuki muhagaze muri aya masaha hano ku muhanda? Ni ibiki mwicira imidani? Ya baba. Papa. Serayla ne derdimiz Ni olabilir? ikihe kibazo twaba dufitanye na Sara? Ne derdimiz olabilir bizim Sera? Ni ikihe kibazo twagirana na Sara, papa? Nerede silklendin sen? Mwana wanjye, ibyo urabikoreye? Yaş gelmiş. Askerden de onu aşağıda. Papa, wenda igihe nawe mvuye ku inshuti yanjye mwe musirikare, twari twicaye turi kutuganira ku muhanda, cyangwa ibiyoga byasinze, tuyari cyasinze. Iya. Banzi agasore ka Rafati nako. Iya, hari ukuntu kagira gutyo ukabona tuyari turore kuri Sara gutyo, urabona hari ukuntu kagira ibintu bisa, hey. Sen biliyor musun neymiş bunun derdi? Niye bu kadar içmiş? Uzi ikibazo agira se iyo yasinze cyane? Bilmiyorum abi. Ntabwo mbizi onkiri, ntabwo mbizi ikibazo afite. Iya. Tabii canım, koca adam. Neyse. Umva nyine, urabona umuntu nkoreye ukuze. İyi mi? Selim ameze ate se ubundi? Selim urumva yaba ameze ate? Yemeğini yememiş. Ntabwo yariye ibiryo bye, nari ngiye kugira ngo basi mugaburire. Wakuze neza, umukobwa. Anandan bir ses seda çıktı mı? Ese basi hari amakuru yaturutse kuri mama wawe, cyangwa se mama wawe yari message yakoherereje? Aramış mı o kadını? Neredeymiş? Yaguhamagaye se akubwira ahantu ari? Yok, aramamış. Oya, ntabwo yampamagaye, nta nubwo tuzi n'aho ari ni mama. Bir şey konuşacağım demiştin amca. Ariko onkiri, hari ikintu wari ushatse kumbwira, yego. Çek sıpası fitil gibi gelince benim de kafam Urabona uburyo kariya agahungu kanjye kameze karafati başka yere gitti. mise nibagirwa ibintu byose. Muzi hari ikintu najya kuvuga. Kardeşini görmek istemiyorum. Ariko ndabyumva, ushaka kubona umuvandimwe wawe. Da tutuyor. Ben de çok özledim. Urabikumbuye cyane, nanjye ndabibona. Evdeki kadın hapisten gelen hırlı Ariko none uriya mugore uri kumwe na Salim hariya mıdır, ni hırsız umugore yaturutse muri gereza. mıdır, katil mi? Uriya mugore ashoboye kuba ari umujura, ashoboye kuba ari umwicanyi, ashoboye kuba ari umusazi. Ntituzi impamvu Evon yamuzanye hariya, nta kintu na kimwe tuzi. Diyoruz. Uriya mugore yazanye aravuga Saloma. Yani demem o ki Navuga ngo kalmana göre ikintu ushaka kuvuga ni ukuvuga ngo sinakwemera kugira ngo ube muri iriya nyubako, uranyumva? Uriya mugore ariyo. Kardeşini görürsün, Uzajya ujyayo urebe umuvandimwe wawe, bilenirsin ama umuhe ibikenewe byose, nurangiza ugaruke ube hano. Nubwo mama wawe yagiye, ntabwo wagenda kubana n'umuvandimwe wawe kubera ko uriya mugore ntitumwizera. Turare, uranyumva, Sara? Tamam amca. Merak Yego, tamam amca. Yat uyu artık. Gel. Tayari. Iya, kwereka tube tukureka hano, kwereka umwana hano, dore ngo aratangira arahamagara mama. Umwana ari hano. Anemu, mama, mama, umwana. Kwereka kugira gutya, kwereka Fuati. Yasanye umugore Evan hano, turagenda gute se bite? Yeah, tayari. İyi misin? Kuramo hano, ese neza? İyiyim galiba. Ndaceka turareba. Yeah. Fuat, benim gitmem lazım. Senin Fuat, ngomba kugenda nkajya kureba umwana wanjye. meraktan delirmiştir. Arahangayitse umwana. Sakin olur musun? Tuza, tuza. Tamam Selim diyorum. Ni gute natuza? Oğlumu görmem Nkeneye lazım. kuvugana n'umwana wanjye, nkeneye kumubona. Olmaz Elvan. Ntabwo wagenda, Ivan. Seni bırakamam. Ntabwo wagiye kubera ko polisi ihagaze imbere y'urugo rwawe, yahita igufata. Evin önünde ekip arabası seni bekliyor. Bashakishirije mu nzu ahantu hose, baragutegereje, bazi ko uri buze kuza. Şimdi ne oldu, bana anlat. None nsobanura impamvu utaje hariya. Ne? Wari urihe? Tayari. Yeah, kwereka umugore gutya. Ben çalışıyorum. Meze neza. İnşallah her şey yolunda gidecek. Ndizera ko ibintu byose biri bugende neza. Arabyibuka umugore, ntugire ikibazo. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ndakora nanjye biri mu bushobozi bwanjye byose. İstersen seni al. Niba ubishaka naza nkagufata. Yok, gerek yok. Oya, ntabwo ufite kuza, ndafata bisi, ntugire ikibazo. Mu isaha imwe ndaba nkugezemo. Yeah, iminota 30 niba ushaka, ariko nta kibazo, twahurira ahandi ku rukiko. Turare sebeti. Yeah, yagiye kujya ku rukiko, ndetse Evan kugenda gutya nibwo yashimuswe. Yeah, nibwo yashimuswe. Mu ndeke njyenyine uri bande bamwinjije muri van gutya. Turare. Yeah, buriya yahise ashimutwa gutya. Turare, muri bande? Yeah, muri bande? Shyira gutya ibigabo ko byavanye gutya, dore ngo baramutera sasa ibisinziriza. Tayari bamuteye ibisinziriza. Turare, Ivan. Yeah, uko bamushimuse. Turare, byose arabyibuka. Hatırlamıyorum. Nta kintu na kimwe nibukaga. Yani hayal meyal. Narindi mu mwijima, nta kintu nabonye. Böyle karanlık bir yerdeydim. Numvaga ari amajwi atandukanye. Sonra da ya bilmiyorum işte, gözümü açtım. Ndetse sinabonye uburyo kinagarutse, nabonye nisanze muri park. Anlaşılan biri senin o duruşmaya gelmeni istemiyordu. Birashoboka ko ari umuntu wabikoze kugira ngo utaza kugaragara mu rubanza. Gelmezsen tutuklanacağım. Bari bazi ko n'ubundi utari buze kuza, niyo mpamvu bagufashe. Neler? Ntabwo bishoboka. Abi böyle bir şeye cesaret edemez. Umuntu wenyine dufitanye ikibazo ni Remus, kandi Remus ntabwo yakora ibyo bintu. Yapamaz böyle. Ntabwo yabikora. Yapamazdı zaten. Ntabwo ari Remus, n'undi muntu, n'undi muntu. Ya kim benimle niye uğraşıyor? Yaba nde, Fuat? Sinbyumva, Fuat, mbwira ninde. Şanal'da. Shanari, uriya muryango wa Shanari Allah. cyangwa Shanari. Aslında Turareba. söylemek istemiyordum ama Ngo ndetse ntabwo nifuje kuba nakubwira ko, artık bilmen lazım. ariko uba ugomba kubimenya. Adamlarından birini gönderdi ofise. Bohereje umuntu wanjye, bohereje umuntu wabo kuri ofisi yanjye. Gözdağı verdi. Aza kumbuza kugira ngo ntagufashe. Hayatımı mahvettiler. Bangije ubuzima bwanjye. Çocuklarımdan Bantandukanije n'abana banjye. kopardılar. Sinumva icyo banshakaho. Ne istiyorlar benden? Noneho bihuriye no kuba nafungwa? Ben de bilmiyorum valla. Nanjye simbizi. Bir dertleri var. Ariko byanze bikunze hari impamvu. Korktukları bir şey var ama Byanze bikunze hari ikintu barimo batinya. yakında anlarız. Kandi turazi kubimenya vuba, tumenye ni ikihe kibazo bashaka gufungisha. Turore yenda gute. Anlat şimdi, dinliyorum. Her şey Ndagusobanurira byose. Kadını parka bıraktım. Mba boss, ibintu byose nk'uko bitubwiye, byose nabikoze. Aynı şekilde. Umugore namushyize muri park, Paret. mpamagara polisi. Sorun var bunda. None ni ikihe kibazo? Sorun şu abi. Boss, ikibazo ni Kadın kaçmış. Umugore yacitse. Hey, iki? Her yeri aramış taramış, bulamamış. Polisi yashakisha ahantu hose, umugore ntibamubonye, yacitse, simbizi. Kaçtı. Yeah, icyo hakaze. Kahretsin. Kigurki. Bir işi beceremiyorsun. Bizinesi zakunaniye kwita ku kantu gatoya gutya. Bu. Boss, nta kindi nakora, ni akazi ka polisi nyine, uyangaye. Kadın başına. Tamam, kapat. Baramubona. Senin işin bitti, gerisi bende. Bwangu paki gisiba byita ku giti cyanjye taneri mwana nyagasani. Ya, ibigo ry'akazi birabyica. Bu sene Turizm Dernek toplantısı bizim için çok önemli. Uyu mwaka twihaye bizinesi zacu zo kuba twaza mu bijyanye na tourisme cyangwa se abatourisme, bijyanye n'ubukerarugendo. Kanal grup olarak varlığımızı Dufite nanone inama idasanzwe tubuze guhura n'iyo bita ba Chanel Group. göstermemiz şart. Sektörde gücümüzü herkes görmeli. Tugomba kwerekana ikintu cyiza mu buryo bwiza. Değil mi zaten? Bivuze ngo mu buzima bwacu. Yego Melissa, ibyo uvuga ni byo. Melissa bamuhaye mu kazi gutyo, uyu mugore inshwi yamuhaye akazi kugira ngo yigereze Atifu. Değil mi Atıf? Sibyo, muhungu wanjye Atifu? Tabii, aynen öyle. Mama, nta kibazo, nk'uko bivuze nta kibazo. Ben Yeah. sizin gibi düşündüm. Nari ndi gutekereza nk'uko mwabivuze, hari ripoti nateguye. Aranızı daraltmadan nasıl çıkacağımıza yönelik belli başlı Iyi nama ikurikiraho ndavuga ngo nyine kugira ngo tutaza kugiramo ikibazo kiza kuza. düşünmesin, değil mi? Niyo mpamvu nateguye ripoti. Ne kadar güzel hazırlamışsın, çok güzel. Wayiteguye neza. Bana. Nishimiye ko uyikunze muzehe. Benim beğenmem pek bir şey ifade etmiyor. Ariko ibitekerezo banze byanjye bidahagije hano. Sonuçta toplantı Wenda Tifu niwe uri buze kuyisinya. edecek. Sibyo Tifu, muhungu wanjye? Yeah. Dore ababyeyi baramugonganisha n'umukobwa. Nta kibazo, nagenda ariko, sibyo papa? Artık işleri yavaş yavaş genç Mwana wanjye, uri kugenda ujya muri ibintu gake gake. Her zaman. Uracyari muto ariko ni byiza. Melis'ciğim, Melisa, da Atıf'ın başı ufasha Tifu. Balık. Sen- Basi natwe tuzatuza nuramuka ufashije umwana wacu. eder. Sibyo se? Emin olun elimden geleni yapacağım. Nzakora ibyo nshoboye byose. Kiri hano, dore Tanene ngaraza. Kusura bakmayın ama Unyihanganire, ndabarogoye. acil görüşmemiz gerekiyor. Muzehe Kureme, tuvugane by'umwihariko. Tabii. Yeah, Biz- nta kibazo, unyihanganire gato. Buna göre ben de gidebilirim artık. Nanjye agomba kugenda, Tifu agomba kugenda. Turore dusubire inyuma. Yeah, basi. Be hasigaye hano, dore ngo barakurura urwikekwe. Melisa biramuyobera, uyaza kujijisha Melisa tayari. Bu suratın öyle. Erkekler böyledir. Umva, nanjye yitwara kuriya. Karışır kafası. Jya umufasha, sibyo? İşimiz onu düzeltmek. Abagabo niko bamera buriya, bakunda kubabara ariko tukabafasha. Sen önümüzdeki toplantıya iyi. Genda witunganye mu nama, uzabona ibintu byose mu nama niba muri kumwe bizagenda neza. Doğru söylüyorsun. Nta kibazo, ibyo uvuga nibyo. Turore agakobwa ni ka Melisa. Inshwi ahora agatira kajya mu bintu nka biriya. Turore, kurikira filime, genda gute? Bir dakika. Şimdi sen bir başa alır mısın? Umva, mutegereze musobanurire ibintu byose. Hiçbir şey anlamıyorum. Hari ibintu urumva? Ne oluyor? Hayatım, Bigenda bite? güzel haberlerim var diyordun ya. Umva chérie, İşte ben- hari ikintu rwose, Ben de şu an tam hari ikintu nanone Öğrenmek uvuze ariko ntabwo mbyumva. Ndagira ngo mbyumve. Bir Elvan Andaç davasının bitmek üzere Umva, nari ndi kubwira muzehe sasa, ndi kumubwira uburyo iki kibazo cya Evani Oldu. kigiye gukemuka. Yeah, Üzere mi? kigiye gukemuka. Bir pürüz çıktı. Hari ikintu nanone kitagenze neza nk'uko twagipanze. Ne? Iki? Taner. Umugore yacitse. Yeter artık. Icwi Taneri, muri kuvuga ibiki? Muvuga ubuswa. Öğrenmek istiyorum. Ne? Ndashaka kumenya n'ibiki bijya mbere. Mwakoze iki? Tayari mubwire, mwakoze ibiki sebeti? Genda guti? Iya basi, sasa dore ngo muzehe arababwira ati musobanurire, mubwire n'ibiki bijya mbere hano, ni ibiki bijya mbere? Kuki mutambwiye n'ibiki bijya mbere? Sasa aba ngaba ngo hari ikintu batapanze, bacitswe mu gace, Evani yacitse. Birazwi kugira uti bimeze biti? Iya, kugira ngo muvanemo imiri ni ukwishyura kuri iyi nimero 0787924391, tugakomeza twirebera filimi. Ndetse nutishyura urasi kuborokerwa, niko gahunda imeze, ntabwo uribona izikurikiraho. Tumeze biti? Genda guti? Iya, niyo gahunda iriho se biti, wishyura hakiri kare ndetse wirinda abatekamutwe. Tayari nimero ibaruhe William The Future cyangwa se Sankara Turori se biti. Ndabakunda cyane, The Future Entertainment, murakirwa na Iberi. Turori.